Ariko noneho inshuro zose nabwiriwe nkanaburara, uyu munsi wo noneho aka kaboro navumbe ko kwihindura umukobwa, nkihindura umudada mwiza, kuko ndi icyuki ngewe. Noneho ntabwo nabwirirwa. Ndabizi ibisore by'inaha bikunda abakobwa kanze. Noneho ntabwo ndabura ikigwa mu mutego sha, ntabwo ndabura ikigwa mu mutego. Ngiye kunama nirizwe, wenda ntabwo ndabura icyaza cyahubutse kikampubukiraho, nkayaba mbonye amarariro sha. Mfite n'utuguru tw'udutesi maze nze ntangira ahubwo ngewe. Madamu, bimeze bite? We madamu, ufite ikihe kibazo? Nzabyihorere. Byagenze bite se? Ejo nagiye gusura inshuti yanjye, noneho ndangije ndataha nsanga bwije nyine, banyingiranye ndara hanze, none n'ubu niriwe hanze. Okay, ndumva wabaje ariko nagufasha. Wamfashe iki se? Uremera ko nza kukubomora se kugira ngo? Ah, ngewe biriya bintu ndabitinya ngewe. None se iwanyu nabona yica kurya ko nshonje? Ubwo se njye naba ndarya wowe nkakwima ikiri igitsina gore? Ubundi icya mbere ni uko ndabomora, turabyumvikanaho. Mbwira nyine niba hari ibyo kurya tujyane. Ibi byo kurya byo birahari pe, ariko nanjye ukanyemera ko ndi bwaze kubomora. Hari nyine tugenda ujye kunyera ibiryo niba. Guhaguruka tugende. Vayo. Ariko nyine gahunda ni gahunda. Nanjye ndakora ku tuntu. Icya mbere icyo ndagukeneraho ugomba kukimutira ibuzubaza, nuko njye ntabwo urarya ibyo byanjye by'ubuntu ngo urare iwanjye ku buntu. Mbana n'umusaza gusa, nawe nashaka kubomora arabomora. Ako wakigorewe n'ingwamagara sheri, wita butaza kunsebya, papa akeneye umukazana. Nta n'ibindi bwitabe. Banguka dore mu rugo ngatwashyitse. Ntari birakoze. Muze. Iba wicaye aho ngaho nkurebere akantu ko gushyira mu nda, yuko ndabizi urashonje. Sha, ndawubonye pe, uyu munsi nanjye ngiye kubomora kamuha aka gatobe ewana, ko uyu munsi nanjye ngomba kubomora. Sheri, ngakira. Tujye dutandukana ariko hahise tugatamikana madamu. Nzaba umugore wanjye unyihisha, ariko umukobwa ni uwihisha. None kumaha igice. Mada, ubu no kutuza bizamo. Mada, ujye wunamuka ariko nkutamike. Wapi, ntamikira hano nibyo byiza. Karyoshye gate. Ariko uzarya urugo ukuntu ndi kukubona, ariko nta Njyewe nawurya cyane. Serivisi nkukeneye mpfa kuyibona. Kuko se kuvunika ntarabyaye, ubu kiriya cyana cy'umusore kingana kuriya ntabwo cyakabitwaye ibiti koko? Kubyara kuri iki gihe ni ugutemesha ye. Ariko madamu, ibintu ndagukorera taki y'imyaka 20 n'ingahe maze. Kandi n'ahandi. Va mu nzira. Amuze, wajya ureka kuza ukanga umuntu, ntabwo ubona umukazana. Oya, mbere yuko upfa reba umukazana nazanye. Nashatse. Ndagiraho abakazana si ni ibiti wanzaniye wakicucu. Ryambwira ngo nzashake umugore, nazanye umugore. Komera muko. Uraho neza muze. Yego, ko kirisi utahise mureba agiye mu ijuru ngo ngwiki, izi ntoki ni iz'umuhungu ni iz'umukobwa? Yego, urumva se ntarenya ni ukunywa amata menshi. Amata atera amabavu yo nayahese musore. Muze, we kujya usebya abakobwa, izi ni intoki z'abakobwa b'abakozi. Umva ukuntu warindagiye ubura ubwenge, upfuye gute? Muze, napfuye ite? Ziba aho ngaho rate se muko, bakwita nde? Banyita Damuru. Nako Divine. Damuru. Yego ko Divine. Yumvira. Ni Divine. Amazina Twumvishe nk'ayisho. nabi. Damuru ni musaza wanjye. None se Mukamana mupfanikiye muko? Mukamana wese. Umwe wa ruguru. Yego kumana njyewe seguko. Ako wakuye umutwe akakubona aka. Uretse ndabyikorera ariko. None se muko Karame. wakwegura umutwe kuri Muzehe mukazana. wagereka ku. Ubundi urenda wagira gutya gira ego karikose. Muze twubahane. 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 Mugiye kuri ubutinganyi koko?